Messi ni overall, abandi ubushobozi bwabo kwe gupimwa hashingiwe kuri Messi. Ni commander in chief. Lionel Messi ni kita rusange cy'umukinnyi w'umupira w'amaguru yakabaye ari cyo muri situation yakuriyemo. Niwe muntu utaragombaga kuba umukinnyi w'umupira w'amaguru, ariko against all odds yabaye uwarusa abandi bose. Abafaransa baravuga ngo il a gagné tout souffrir. Nta mukinnyi wari wakora ibintu bingana n'ibya Messi, kuko Lionel Messi ikimugira igihangange ibyo afite usanga na Zidane bifite, ariko ikigira Messi gitangaza agira byinshi. Nango Messi ni ibintu yakoze akanabikora igihe kinini, niba ari ibikombe akanatwara byinshi. Icyo ni ikintu gitangaje. Usanga Zidane yaratwaraga muri Champions League akanoboramo kamwe muri Real Madrid agatungaho kamwe. Ugasanga Zidane yabaye wenda nk'umukinnyi wa mbere ku isi, wenda akabikora nka kabiri da akarekera. Ariko Messi usanga ari umuntu wavugaga ngo niba ntwaye Ballon d'Or ndatwara iziruti z'abandi, niba nanze assist ndatanga nyinshi, niba ngiye mu batsinze ibitego ndaza mu batsinze byinshi, niba ngiye mu makufra ndi mu bateye nyinshi nazitsinda. Niba donc ibintu byose yagiye abikora ku kigero gishyitse, ku buryo nta hantu Messi ajya bura byibura. Iyo murankinze mu bakinnyi batatu beza mu kintu icyo ari cyo cyose, wahera uvuga ko umukinnyi ari wa mbere ku isi. Ibitego, assist, Messi rero abantu bajya ngo ni umwami wa ruhago, abandi baravuga ngo abandi baba bami, ahubwo Messi ruhago yabayeho itegereza ko Messi avuka ngo ahe icyo bita rebirth, kuvuka bushya ayuzuze. Nuko ngo ruhago yari iriho ariko isa nipaganye kugeza ubwo Messi yayibatije iruzura ayiha ubugingo, kwa kundi umukristo avuka akabatizwa mu mazi menshi kugira ngo akurweho icyaha cy'inkomoko, noneho abashe guhabwa ubugingo azahure n'Imana. Ruhago yari ikeneye ko Messi ayibatiza mu mazi menshi ayiha ubugingo. Twishimira ko habaye umupira. Umunsi Messi yawukinnye umupira waruzuye kuvurwa. Njya muri Cristiano ariko nta mukinnyi wabaye umeze nka Messi.